Yes, I mean, largely it makes sense. What ordinarily, what would anybody define defensive measures as? Ibyo birumvikana. Ingamba z'ubwirinzi zishatse gusobanura Though iki? with the problems, Zisobanuye ko ari ukurinda ubutaka bwacu hamwe n'imbibi zacu ku buryo ntawe utugirira nabi. a number of things. Bisobanuye ko hari uburyo bwinshi burimo gukoresha ibikoresho byacu bya gisirikare, kohereza ingabo zacu n'ibindi. Muri make, ntabwo mbona ikintu kitumvikana. Niba kurinda imbibi zacu bisaba ko umwanzi aguma mu birometero 5, 10, 20 kure yazo, ibyo ni ingamba z'ubwirinzi. Ibyo ni bimwe mu ngingo zitandukanye zagarutsweho mu kiganiro Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagiranye n'ikinyamakuru Jeune Afrique, aho baganiraga ku bintu bitandukanye birimo ibijyanye n'umubano w'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ibijyanye na kandidatire ya Louise Mushikiwabo ku buyobozi bw'umuryango w'ibihugu bikoresha igifaransa OIF, ndetse hakaba hanagarutswe ku bijyanye n'umubano wa Felix Antoine Tshisekedi uyobora Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'umuhungu uwahoze ari perezida w'u Rwanda Juvenal Habyarimana. Reka duhere ku kibazo cya mbere umunyamakuru wa Jeune Afrique yabaje Perezida Paul Kagame. Yagize ati hashize igihe u Rwanda rufatirwa ibihano, hari igitutu ndetse n'abantu benshi barunenga kubera politika yarwo mu karere. Ntabwo mubona ko rwaba rugenda rushyirwa inyuma ku bijyanye na diplomasi mpuzamahanga? Mu kumusubiza Perezida Kagame yagize ati mbere yo kugaruka ku gisubizo cyanyu no gukosora uko mubona ibintu, reka mbanze nsubiremo ibyo nkunda kuvuga kenshi mbwira abantu bashaka kumva. Amakimbirane mu burasirazuba bwa Kongo ntabwo yatewe n'u Rwanda. U Rwanda rufite aho ruhuriye n'ibyo bibazo mu buryo bumwe na bumwe, cyane cyane ku bibazo bimaze igihe bitakemutse byatewe n'abakoze jenoside babarizwa muri FDLR. Iki kibazo kimaze imyaka irenga 30 kizwi, ariko nta buryo buhamye bwo kugikemura. Kunanirwa kw'ingabo z'umuryango w'abibumbye ziri mu butumwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ubutumwa buhenze mu mateka ya Loni bwagizwemo uruhare n'ibihumbi by'abakozi mu binyacumi by'imyaka byinshi bishize, ni ikimenyetso gifatika. FDLR ni umutwe uteye ikibazo ku Rwanda kuko ukorera mu gihugu gituranye, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kandi uhabwa ubufasha na guverinoma y'icyo gihugu. Ntabwo ari ikibazo gusa ku Rwanda, ahubwo no ku bandi baturanyi. Icyo turi gukora ni ukwirinda, hanyuma ibihano n'ibikangisho wahoze uvuga bishyirwa ku nzirakarengane bigahimbaza abagizi ba nabi. Ibihano n'ibikangisho byo muri ubwo buryo ni igitutsi mu maso y'igihugu cyacu. Gushyira ibihano ku Rwanda biroroshye kurusha gushaka igisubizo cy'aya makimbirane. Umunyamakuru yahise yongera arabaza ati ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa gatatu ubuyobozi bwa Donald Trump uyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika bwashyiriyeho ibihano igisirikare cy'u Rwanda hamwe n'abasirikare bakuru 4 ku ruhare rwabo mu gushyigikira M23, mu gihe bwanasabye ko ingabo z'u Rwanda zihutira guhita ziva mu burasirazuba bwa Kongo. Mwiteguye kubikurikiza? Perezida Kagame mu kumusubiza yagize ati nanone tugomba kubanza kumva ibyo turi kuvuga. M23 ntabwo ari umutwe ukomoka mu Rwanda, ahubwo ni umutwe wo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo witwa AFC M23, aho n'uwahoze ari perezida wa Kongo Joseph Kabila akorana nawo. Ikibazo uyu mutwe uteye ni ikibazo cya politike y'imbere muri Kongo, aho kigomba no kubonerwa umuti wa politike muri Kongo. Hanyuma rero ku kibazo cyawe, ntabwo ushobora kwitega ko uruhande rumwe, aha ndavuga u Rwanda, rushyira mu bikorwa ibiteganywa n'amasezerano ya Washington yashyizweho umukono ku wa 4 z'ukwezi kwa 12 2025, mu gihe urundi ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo rwo rwubahiriza igice cyayo cyangwa se ntihagire n'icyo rwubahiriza. Uruhande rw'Abanyamerika rwaduhurije hamwe rugomba guharanira ko ibihugu byombi, ni ukuvuga u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bigenda mu cyerekezo gikwiye. Ntabwo bigomba gusa naho ruri gushyira igitutu ku ruhande rumwe, urundi ruhande rugatwarwa mu bundi buryo ku mpamvu ntashaka kuvuga hano.
Umunyamakuru ati ifatwa rya Uvira bikozwe na M23 ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 12 iminsi 6 nyuma y'isinywa ry'amasezerano y'amahoro ya Washington ryagaragajwe n'ubuyobozi bwa Trump nk'icyaha kandi biba inzira iganisha ku bihano. Ibi byiyumviro by'abanyamerika urabyumva? Perezida Kagame ati oya, ibyo ni ibyiyumviro bibogamye. Barashaka ko abantu bumva ko hari isano hagati y'ifatwa rya Uvira n'amasezerano ya Washington, ko ifatwa rya Uvira bwari uburyo bwo kudakurikiza amasezerano. Ibyo ntabwo ari ukuri na busa. Imirwano yari imaze ibyumweru iri kuba, yaba muri Uvira cyangwa se hanze yayo. Uruhande rwa Amerika rwari rwarahawe amakuru y'uko ibintu biri guhinduka. Niyo amasezerano adasinywa, ifatwa rya Uvira ryarigaragazaga. Ni ibintu byagombaga kuba, impande zose zirebwa n'aya masezerano ya Washington zari zibizi. Uwo munyamakuru arongera ati ku wa 22 z'ukwezi kwa mbere ambasaderi w'u Rwanda i Washington yavuze ko u Rwanda rukorana na M23 mu bijyanye n'umutekano, aho abantu bose babisobanuye ko ari ukwemera ko ingamba zanyu z'ubwirinzi zisobanuye ko ingabo z'u Rwanda nta kabuza ziri mu burasirazuba bwa Kongo. Wemeranya n'ubwo buryo abantu basobanuye? Perezida Kagame ati ibyo birumvikana. Ingamba z'ubwirinzi zishatse gusobanura iki? Zisobanuye ko ari ukurinda ubutaka bwacu hamwe n'imbibi zacu ku buryo ntawe utugirira nabi. Bisobanuye ko hari uburyo bwinshi burimo gukoreshwa ibikoresho byacu bya gisirikare, kohereza ingabo zacu n'ibindi. Muri make ntabwo mbona ikintu kitumvikana. Niba kurinda imbibi zacu bisaba ko umwanzi aguma mu birometero 5, 10, 20 kure yazo, ibyo ni ingamba z'ubwirinzi. Hanyuma rero reka tureke gukomeza kureba ibyo bintu mu buryo bumwe. Kuki tuvuga u Rwanda gusa mu gihe ruhanganye na guverinoma iri gukorana na FDLR, hanyuma yo ntihagire icyo tuyivugaho? Ntutekereze ko nzakuraho ingamba zanjye z'ubwirinzi mu gihe utari gukuraho ibibangamiye igihugu cyanjye. Umunyamakuru ati ese uburyo bwo gukemura ikibazo burashoboka mu gihe buri ruhande ari u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rukoze ibyo rusabwa? Perezida ati kubahiriza ibisabwa ni wo muti w'amasezerano ya Washington hamwe n'andi yabanjirije ibintu RDC yanze kubahiriza namba. Umunyamakuru kongera akabaza ati wakomeje kuvuga ko ingabo za Kongo zikorana na FDLR, naye makuru bifiteho? Hanyuma ikigereranyo cy'abo barwanyi bavuye mu Rwanda bakoze jenoside ni bangahe? Perezida Kagame iyi mikoranire ikomeje gukomera kurenza ikindi gihe. Naho ku bijyanye n'umubare w'ibi byihebe, ikibazo si umubare. Bashobora kuba amagana cyangwa ibihumbi. Icy'ingenzi nicyo bifitemo ingengabitekerezo yabo, hanyuma no kuba bashyigikiwe na guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibyo ubwabyo bituma bateje ikibazo gikomeye kuri twe. Uramutse witaye gusa ku mubare nyakuri wabo, hari ibintu by'ingenzi wirengagiza. Hari itandukaniro mu mubare riri hagati ya FDLR na ADF, umutwe ingabo za Uganda zimaze igihe kinini zirwanya ku butaka bwa Kongo ku masezerano bagiranye na Felix Tshisekedi. Umunyamakuru ati gusa guverinoma ya Kongo imaze igihe kinini ivuga ko ishaka gushyira iherezo ku bikorwa bya FDLR kandi ivuga ko ibifitemo ubushake. Perezida Kagame ati hanyuma umusaruro ni uwuhe? Mu bice bigenzurwa na M23 bari gukora akazi keza ko kurwanya uyu mutwe w'abajenosideri kandi hari umusaruro bitanga. Ariko muri Masisi na Warikare n'ahandi hagenzurwa na FARDC ni ibice byuzuyemo abarwanyi ba FDLR. Ikinshishikaje si ukuvuga gusa, ni ukuri kw'ibibera hariya. Umunyamakuru ati urugendo ruheruka i Kinshasa rwa Jean-Luc Habyarimana, umuhungu wa Juvenal Habyarimana wahoze ari perezida w'u Rwanda, umwe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi bwanyu, rwanenzwe na guverinoma yanyu. Kubera iki? Perezida Kagame ati ni umuhungu wa Habyarimana, atangiye kungukira mu bufasha bwa Tshisekedi, ubufasha bwa Kongo n'umutungo wayo wose. Ni gute yaba umuntu udakwiriye kwibazwaho?
Tshisekedi ari kugerageza kumukoresha mu icengezamatwara ryo gufasha FDLR no kubaka abantu bayishyigikiye mu Bufaransa aho uyu muntu atuye hamwe n'ahandi. Kuki ibyo byarenzwe ingohe? Umunyamakuru agahita abaza ati kuva umujyi wa Goma wafatwa mu kwezi kwa mbere kwa 2025 M23 yakunze gushinjwa guhonyora uburenganzira bwa muntu igashaka abantu bayiyungaho ku ngufu. Utekereza ko uyu mutwe ufite ubushobozi bwo kuyobora neza agace ugenzura kurusha guverinoma ya Kongo? Perezida Kagame ati ibi birego nabyumva mu gihe ibintu byari bimeze neza muri Goma mbere y'uko M23 ihagera. Ikindi kandi biteye amatsiko, ibijyanye n'uburenganzira bwa muntu ntabwo byakundaga kuvugwa icyo gihe. Ukuri nuko ibintu bimeze neza kurusha mbere, buri wese afite uko abyumva, gusa ibintu ni byiza Goma, ni byiza i Bukavu. Umunyamakuru ati ubona ko imipaka yawe itekanye ubu kuva M23 yahagera? Perezida ati nta gushidikanya, abantu babyemera cyangwa se batabyemera mu bijyanye n'umutekano ni ibintu byigaragaza. Muri make imipaka yacu ihana imbibi na RDC iratekanye. Umunyamakuru ati mu gihe gishize intambara yo mu burasirazuba yari iyo ku butaka, mu bintu biri guhinduka aho hatangiye gukoreshwa drones ku mpande zombi, FARDC na M23. Ibi bintu ntabwo biguteye impungenge? Perezida Kagame ati ikinteye impungenge cyane nuko amakimbirane yakomeza. Ikindeba kandi kitureba twese ni uburyo bwo kuyarangiza, naho iby'intwaro birashoboka ko nizirenze drone zishobora kuzazamo. Umunyamakuru ati ese mu gihe amahoro agarutse utekereza ko ari ndukwiye kuyobora ibice bigenzurwa na M23? Perezida Kagame ati ntabwo mbizi kandi ntabwo mbyitaho cyane, ntabwo bindeba. Icyo nshaka nuko uwayobora wese aka karere atadutera ikibazo tukabana mu mahoro, nta kindi. Ikiriho nuko ibice bigenzurwa na M23 bitakirangwamo ikintu kitubangamiye kandi mu buryo bumwe, ibyo nibyo bidukwiye. Ariko ndabizi ko iri atari ryo herezo, haracyari byinshi byo gukorwa, yaba mu burasirazuba no muri Kongo yose, kugira ngo ntihagire n'umwe uba ateye ikibazo umuturanyi we, by'umwihariko u Rwanda. Niyo mpamvu tutazigera tudohoka ku bijyanye n'umutekano wacu, icyo byasaba cyose. Umunyamakuru akongera akabaza Perezida Paul Kagame ati kuba Joseph Kabila yaragaragaye i Goma byaba bivuze ko mwabyemeye kandi ko mumushyigikiye? Perezida Kagame ati abashaka bose kugira uruhare mu rugamba rwo gutuma Kongo itekana bahawe rugari. Kabila yakoze amahitamo ye, ikibazo cye urakizi. Guverinoma ya Kongo iri kumukurikirana, yakatiwe igihano cy'urupfu, imitungo ye yarafatiriwe kandi arifuza guhangana n'iki kibazo ari mu gihugu cye. Sinumva impamvu namwima inzira, ntabwo byaba bisobanutse. Umunyamakuru akongera akabaza Perezida Kagame ati iterambere ry'u Rwanda rishingiye ku isura nziza rufite mu bijyanye n'ubukungu n'imikoranire, ntabwo mubona ko ibihano bya Amerika n'Uburayi bishobora kwangiza iyi sura? Perezida Kagame ati ntabwo isura nziza ishingiye ku ngingo zibogamye, ahubwo ishingiye ku kuri. Ni iki nakora kugira ngo nsigasire isura nziza yanjye? Ese nkwiye guhagarara nkarebera mu gihe hari ibintu biri kwangiza iby'isura yanjye yubakiyeho? Icyo gihe uratekereza ko naba ndi kurinda iyo sura? Ese nkwiye guhitamo kurinda isura yanjye nanga kurwanya ibyo byatumye dushyirirwaho ibihano ndetse nkihanganira iryo terabwoba? Amahitamo aragoye ariko arasobanutse. Umunyamakuru ati ntabwo ufite impungenge ko ibi bihano bizongerwa nk'uko byasabwe na guverinoma ya Kongo bikagera ku bigo by'ubucuruzi by'u Rwanda bifitanye isano na leta cyangwa ishyaka riri ku butegetsi nka Crystal Ventures? Perezida Kagame ati ntabwo mbizi, guverinoma ya Kongo niyo mvano y'ibibazo byose turi kuvuga, ariko abahitamo gushyiraho ibihano babishyiraho bashingiye ku mpamvu zabo, ku nyungu zabo. Gushyiraho ibihano ntabwo bivuze ko biboneye, babigushyiraho kuko udahuje n'inyungu zabo babigushyiraho.
ikintu kimwe kitagirwaho impaka ni iki: ntuzatekereze ko nzasaba imbabazi cyangwa se nzemera ibihano bibogamye byashyizweho hashingiwe ku mpamvu ntumva. Umunyamakuru ahita abaza perezida ati ese u Rwanda rushobora guhagarikirwa inkunga mpuzamahanga? Perezida Kagame ati twahuye n'imbogamizi nyinshi. U Rwanda cyari igihugu gisa naho kitariho, uyu munsi ni igihugu kiriho. Twarokotse iby'ikindi gihugu kitabasha kurokoka. Umunyamakuru ati hari gahunda y'ubuhuza bugizwemo uruhare na Afurika imaze ibinyacumi by'imyaka ikorwa, ariko nta na rimwe yatanze umusaruro mu gukemura amakimbirane mu burasirazuba bwa Kongo. Niki gituma umugabane wa Afurika ubura ubushobozi bwo gukemura iki kibazo? Perezida Kagame ati ntabwo mbizi, hari ibintu byinshi Afurika ihura nabyo inanirwa gukemura. Hari n'icyo ibibazo byacu byinshi nitwe twabyiteye, kandi nubwo twaba dufite ubushobozi bwo kubikemura ntabwo tubizi cyangwa se tubikora nabi. Umunyamakuru ati ese intego yanyu ni ukuba igicumbi cy'ahantu hatunganyirizwa amabuye y'agaciro aturuka mu burasirazuba bwa Kongo nk'uko ababishinja bakunda kubivuga? Perezida Kagame ati u Rwanda rwamaze kuba igicumbi cy'ibintu byinshi, harimo n'igicumbi mu bukungu. Kuki kuba igicumbi mu bijyanye n'amabuye y'agaciro byaba ikibazo? Ni gute ibi biba ikirego? Tubwirwa ko turi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kubera ko dushaka amabuye y'agaciro, ariko ku rundi ruhande dufite amabuye y'agaciro mu butaka bwacu mu Rwanda. Ku rundi ruhande yego duhaye ikaze amabuye y'agaciro aturutse mu mahanga. Amabuye y'agaciro aturutse muri Kongo anyura mu Rwanda mbere yo kwerekeza i Dubai, mu Bufaransa, mu Bubiligi, Hong Kong n'ahandi. Kuki u Rwanda ari rwo rutoranywa rwonyine rukavugwa? Tugira uruhare mu kugaragaza inkomoko y'ayo mabuye y'agaciro. Dushobora kugaragaza buri kimwe cyanyuze hano n'icyahasigaye. Twakwerekana inyandiko zibigaragaza. Gusa mu bigaragara bahitamo gukomeza gukwirakwiza ibyo birego. Umunyamakuru ati Evariste Ndayishimiye, perezida w'u Burundi, yatorewe kuyobora umuryango wa Afurika yunze ubumwe muri Gashyantare muri manda y'umwaka umwe. Ushingiye ku mubano ugoranye mufitanye n'uyu muturanyi, ese iki ni ikibazo kuri mwe? Hanyuma ni iki mumwitezeho? Perezida Kagame ati aya ni amakuru meza kuri we, kandi icyo nizeye ni uko azageza Afurika ku bintu byiza, ku gihugu cye no kuri twese. Niba afite ubushake n'ubushobozi ni byiza, niba atari uko biri tuzabyitaho igihe nikigera. Umunyamakuru ati umubano mufitanye n'u Burundi uteye ute? Perezida Kagame ati mutuze, ntacyo gutangaza. Umunyamakuru ati u Rwanda ruvuga ko rwiteguye gukura ingabo zarwo mu ntara ya Cabo Delgado muri Mozambique, aho zigira uruhare mu kurwanya umutwe w'ibyihebe bishamikiye ku mutwe wa Islamic State, mu gihe umuryango w'ubumwe bw'Uburayi utaba wemeje inkunga y'amafaranga yo gushyigikira ubu butumwa. Iyo gahunda irakomeje. Perezida Kagame ati twatanze umusaruro wacu muri Mozambique mu myaka hafi 5 ishize ku busabe bw'ubuyobozi bwa Mozambique kugira ngo dufashe mu kugarura umutekano muri Cabo Delgado. Twakoze ibishoboka kandi ibintu byarahindutse ku buryo bugaragara, ariko ese birumvikana ko tugomba kwishyurira serivisi dutanga? Ese birakwiye ko twitanga tukigoma hanyuma tukishyura n'ubwo bwitange? Iyi nkunga ya miliyoni 20 z'amayero itangwa n'Uburayi si impuhwe bagirira u Rwanda, ahubwo ni impuhwe bagirira Mozambique. Twishyura inshuro 4 cyangwa 5 ayo mafaranga kugira ngo ingabo zirenga 5,000 zikore kariya kazi, hakiyongeraho n'abapolisi, mu gihe ubushobozi bwacu ari ubw'igihugu gito inshuro 3 ugereranyije n'intara ya Cabo Delgado. Ibigo bikomeye mu bijyanye n'ingufu bikorera muri kariya karere nka Total, Exxon Mobil na Enel bigomba gushaka uburyo bwo gutera inkunga gahunda z'umutekano bikeneye. Umutekano ugira ikiguzi nubwo utitabwaho ugereranyije n'ishoramari. Ibi bigo hamwe na guverinoma ya Mozambique bigomba kwirengera ikiguzi, cyangwa se guverinoma ya Mozambique ntibe ishaka umutekano. Ntabwo numva impamvu nahaguma undi munsi.
abanyaburayi bafata miliyoni 20 z'amayero ku mwaka nk'aho ari menshi, ndetse bakibaza niba u Rwanda ruyakwiriye. Igisubizo cyanjye kiroroshye: uko ibintu bimeze muri iki gihe nta mpamvu yo kuyaduha. Niba nta muntu wishyuye ibigenda muri ubu butumwa kugira ngo burambe, twiteguye gucyura ingabo zacu. Ingabo, umunyamakuru aragarutse ati ingabo zanyu ziri mu butumwa muri Loni muri Centrafrique na Sudani y'Epfo, mwaba muri guhura n'imbogamizi nk'izi zo muri Mozambique? Perezida Kagame ati oya, ariko aha naho nituramuka tubonye ko kuba duhari bidakenewe, byaba bidakenewe n'igihugu dukoreramo cyangwa se na Loni, tuzagaruka mu rugo umunsi ukurikiyeho. Ni ibintu byoroshye. Umunyamakuru ati mu kwezi kwa 11 2026 hateganyijwe amatora ku mwanya w'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa OIF. Mwatanze umukandida wanyu Louise Mushikiwabo, mu gihe Felix Tshisekedi nawe afite umukandida we Juliana Lumumba. Ese ntabwo bamufite ko umwuka mubi uri hagati ya RDC n'u Rwanda ushobora guhungabanya aya matora? Perezida Kagame ati yego, niko nanjye mbitekereza, ariko ni ngombwa ko hagomba kugira utorwa. Nabonye ko Tshisekedi ari gukoresha imbaraga nyinshi mu gushyigikira umukandida we, kandi ni uburenganzira bwe. Ashobora no gutanga abakandida babiri rwose aramutse abishatse, ibyo ntacyo byampungabanyaho. Umunyamakuru ati ese biracyashoboka ko wowe na Felix Tshisekedi byazagera aho mukumvikana? Perezida Kagame ati ahari birashoboka, ahari ntibishoboka. Nta kibazo na kimwe mfite ku kuba ibyo byabaho cyangwa se bitabaho. Ndatuje muri ibi bibazo. Ngayo nguko rero nshuti bakunzi